mukomeye mwiriwe cyangwa mwaramutse biraterwa naho muherereye n'igihe muboneye kino kiganiro wo gisanze ari nijoro wo gisanze ari ku manywa wumve ko nagusuhuje mwiriwe cyangwa se waramutse amakuru ki aha ni mugwiza Jerry nkuko bisanzwe channel yitwa ICAN TV ICAN ni Ingaara Creative Arts Network akaba ari ihuzanzira mu bijyanye n'ubugeni aho twibanda ku bugeni butandukanye bitewe n'igihari ukunda kubona njyewe rero ariko muzabona n'abandi benshi ukunda kubona njyewe ukunda kubazana mu byitwa spirituality ibijyanye n'imyemerere spirituality buriya ni ibikira spirituality ni nka wavuga ko ari nk'inyigisho ziganisha ku by'umwuka bitari bifatika ibijyanye n'imyizerere ariko nubundi n'abandi nabo bazabibazanamo cyangwa se babazane no mu bifatika ariko ni njye mukunda kubona kuko ari njye ugihari gutyo nyine nizere ko rero ntatinze ko ikiganiro cy'ubushize cyabanyuze abakirebye shimira cyane abakirebye bakagisoza mukanabinyereka ndabashimiye cyane kuko iyo tugiye muri studio ya YouTube batwereka ko ibiganiro birebwa iminota hagati y'10-15 uvuga ngo umuntu ufunguye kino kiganiro arakireba agera ku munota 15 agahagarara ngo ni average ariko yaba ari moyenne bivuze ngo iyo minota ubundi ni na myinshi ugereranyije na views twabonye ubu turi kubona views zitarenze 200-300 undari igihe ikiganiro kigira 1000-2000 ibiganiro rero byacu ni ibiganiro birebwa n'abantu bafite impamvu yo kubireba ntabwo ari ibiganiro bya mpuru yaha ntabwo ari ibiganiro byo gutwika nta nubwo ari comedy ni ibiganiro birebwa n'umuntu uzi icyo aje kureba tubashimira cyane nyine mwese dushimira abakanze like dushimira abakora subscribe tumaze kugira 16,000 noneho biri kuzamuka kandi ubundi mbere byahoraga kuri 14 bitarenga none bibaye 16 Imana ishimwe ndetse n'abayikunda nabo bashimwe munsi abikunda bahorana amahoro hari akaririmbo bakunda kuvuga ngo et paix sur terre ozome kilem no uje gusesengura ako kantu pe sur terre ozome kilem qui aime dieu gloire à dieu au plus haut des cieux et pe sur terre ozome kilem yo kilem ishobora kubyaramo ibintu bibiri ozome kilem bakunda imana cyangwa se ozome kilem urumva ukuntu byivugize kimwe byose abo ikunda haraza isaku niryo ribitandukanye ni akantu gato gahindukamo ariko ubundi cyangwa se ukaba wabibona gusa ari uko ugiye mu myandikire ariko ubundi mu kuvugika bivugika kimwe bivuze iki rero kano kantu impamvu kaba kandi mu mutwe managatekerejeho cyane ngasanga mu by'ukuri abantu bakunda imana burya nabirabakunda kandi ni nako bimeze abimana ikunda automatically nabo barayikunda muracyumva niyo mpamvu mu kubivuga mu gifaransa hazamo ako kantu kameze nk'amagorane ariko ako kantu gashyirwamo n'iki gashyirwamo n'iryo sano abantu bakunda imana bari bafitanye nayo paix sur terre aux hommes qui l'aiment amahoro ku isi ku bantu bakunda imana paix sur terre ozome kilem si bimwe ni bimwe kabisa amahoro ku isi ku bantu imana ikunda namwe rero murimo turabakunda niyo mpamvu turwana intambara zose zishoboka ngo turebe ko twakongera kubazanira ikiganiro hano rimwe na rimwe ibiganiro ntibinarebwe cyane ariko ntiducike intege bitewe n'umuhamagaro turimo n'impamvu tuzi dukora ibiganiro bibaye ari aho ngaho kwa tutakishyura kamera yo kuza gukora ikiganiro kitari bwinjize n'amafaranga 20
Kwa ubundi umuntu akora ikiganiro kugira ngo atange ubutumwa ariko n'ikibasha no kwinjiza biba ari byiza. Twe rero dutanga ubutumwa tukifuza ko mu bureba ntimunaburebe ariko tugakorera baburebye tukavuga ngo turongera dukora ikindi uko byagenda kose. Mu bwitange. Ubushize twavugaga ku bintu bijyanye n'imyemerere y'abakristo n'imyemerere y'abanyafrika plutôt abanyafrika bakwiriye kugira iyihe myemerere. Challenge ya mbere ikomeye cyane abanyafrika dufite ni iy'abana bacu n'uburyo abana bacu bigishwa. Nasubije amaso inyuma ukareba uburyo natwe twigishijwe uhita ubona ko twashyiriweho inyigisho icya mbere zitagira icyo zitumarira gikomeye cyane mu bijyanye n'imibereho yacu ariko nanone izo nyigisho zidatuma urenga umutari mu bijyanye n'imitekerereze gasa n'uguma hamwe iyo myigishirize yo kukuzanira matiere ukayumva wamara kuyumva bakagaruka kukubaza ibibazo ntahantu ivana umuntu ntanahe mujyana. Ntabwo ari kimwe na wa muntu ugushyira hari akakubwira ati none tekereza mu bijyanye n'ubuzima ubayeho aba ariho twigira aba ariho tuza tugende dushaka ibisubizo by'ibibazo duhura nabyo. Ni ukuvuga ngo ikintu gikomeye cyane ejo harana ari ndi ntabwo ndi buhavuge ariko naranahakunze cyane ukuntu hakoze nari nagiye gushaka ahantu dushobora kuzakorera event dufite ku itariki 6/10. Ibi bintu nabitekerejeho ijoro ryose ntekereza ukuntu nasanze abana b'abanyarwanda bari kumwe n'abapapa wabo na mama wabo n'abakozi b'iwabo n'abandi babaherekeje aho ngaho kuri kuza kureba iyo mikino abana batavuga ikinyarwanda ntago baba bari kuvuga ikinyarwanda benshi uburyo ubona nyine urabona ko turi muri vacances hariyo n'ibintu by'amaturunwa y'ibintu bijyanye n'imikino. Ariko nta kanyarwanda namba uvuga ikinyarwanda arakivuga ukumva cyaragoramye ni cyakinyarwanda avuga ukumva ururimi ntiruva mu kanwa ariko ku gifaransa ku cyongereza aho ngaho navuze nti ibi ngibi nyine ni bya bindi hari ababanditsi batandukanye bagiye babaho muri Afurika bagenda babigarukaho n'abandi bagiye banyura muri izi politike bitwa basankara bakavuga bati niyo mpamvu uzasanga umuntu avuga igifaransa cyiza ariko atazi guhinga, umuntu akavuga icyongereza cyiza ariko atazi guteka, umuntu akavuga ururimi neza rwose nka kavukire ariko ugasanga ntabwo azi ukuntu inkoko zororwa, ntabwo azi ukuntu inka zororwa, ntabwo azi ukuntu ushobora gukorera urutoki n'urugero. Ugasanga ibintu byose yego nyina abiga bagomba kwiga nta nubwo twabyanga ariko abana bariga iki none nitugaruka ku bijyanye n'uburyo twibagizwa umuco cyangwa se umuco uburyo wangizwa ni hahandi uzasanga umuntu akubwira ati ibintu bijyanye n'imyemerere tugomba kuba abakristo byanze bikunze, tugomba kuba abayisilamu byanze bikunze, ubwo udafite idini ni igitutsi, ni kaburi idini ngo ni igitutsi. Yes, hano rero tugiye kureba subiramo gatoya wenda cyangwa se umudufashije utarabonye kino kiganiro ukaba utarabonye cyakibanjirije subira inyuma nacyo ubanze ukirebe kugira ngo byorohe, ariko uribuka ko nababwiye ku bijyanye n'inzira nanyuzemo ubwo nabagariraga iyi nzira y'ikijyanye n'icyo abirabura bakwiye kuba bemera. Ibyo nibyo tugiye kujyamo uyu munsi nk'uko nabibabwiye bitari rimwe bitari kabiri. Uwiteka Imana ishobora byose uhoraho yagiye atwoherereza abamarayika ntumwa les anges messagers bagakorera mu bantu tubana hano ku isi baduha ubumenyi butandukanye. Ibyo ushobora kuba ubyemera gutyo cyangwa ukaba utabyemera, ibyo ngibyo ntabwo ari big deal. Ariko kuri njyewe nge niko mbifata, kuri njyewe mbona ubumenyi nagiye mpabwa muri nosi ntarabuhawe ku mbaraga z'umuntu cyangwa no ku bushake bw'umuntu uwo ari we wese, ahubwo nabuhawe
kubw'imbaraga n'ubuyobozi buturuka ku bamarayika. Hano impamvu mbivuze ni iyihe? Biratangaje kubona umuntu aguha ubumenyi. Biratangaje kubona umuntu aguha ubumenyi yarangiza akicuza ko yabuguhaye. Amakuru ki se Rasta? Meza meza Rasta. Komera. Kazi nanze kukavamo. Mese nkavemo ngiye gukora iki? Rero marayika murinzi yagiye atuyobora mu buryo akoresha abantu nyine, nibyo nari ndimo kuvuga muvandimwe atarandogoye. Njyewe ku bwanjye mbere y'uko nkomeza kino kiganiro rwose, aho bari hose ndavuga ngo mwubahwe kandi muhezagirwe, muhabwe izindi nkomezi zose zishoboka, muhabwe ubundi buyobozi bushoboka, muhabwe imbaraga rwose, ijuru ribasukiremo nanone, sibyo? Kugira ngo tugendane, kugira ngo dukomeze kubona ibyiza bibaturukaho. Yego, reka ndekere hano. Ni ukuvuga ngo ibyiza bibaturukaho bikomeze bisenderezwe rwose. Njye ndabasabira kubona ibyose bikwiriye kugira ngo mukomeze kutwigisha, kuko abo ngabo abenshi baracyahari. Mu miryango yacu nababwiye yuko dushaka kudizayininga cyangwa se dushaka guca imirongo migari y'ibijyanye n'ibyo Abanyafurika bakwiriye kuba bemera. Ibijyanye n'ibyo Abanyafurika bakwiriye kuba bemera, reka mbivuge gutya. Reka dufate idini ireho n'ubutegetsi, turebe uburyo batrashije ibintu bijyanye n'ubukwe na mariage. Tuvuge ngo buri muntu apana kuvuga ngo buri muntu, cyane cyane abantu duhuriye muri gakondo nyarwanda, mufate izo rules n'amategeko yagiye ashyirwaho, twese duharanire ko ashyirwamo revolution cyangwa reforme, ashyirwemo ubugorozi. Kuko hari abana benshi bari kuvukira hanze y'imiryango bakarerwa nabi, bagakura nabi, ntibabashe kurerwa, sibyo? Iyo uje ukavuga ngo nk'idini ukagerageza ibishoboka byose ukakonvenka leta, cyane cyane ko buriya muri leta naho abarimo abambara ibidini, mukemeza yuko umugabo umwe agomba kubana n'umugore umwe, kuri ino si hari ikintu we wishe. Hari abantu uba ukondanye cyangwa se uba uciriye urubanza rwa burundu rwo kutazigera babona umugabo cyangwa umugore. Kubera iki? Turabizi neza ukuntu demografi imeze, ukuntu statistike zigaragaza ko abagore ari benshi ku bagabo bakeya. Ni ukuvuga ngo iyo uje ugashyiraho iryo tegeko rimeze nk'iribogamiye ku myemerere yo gushaka umugore umwe, hari abantu ukatiye yuko bo bazahora babayeho mu kinyoma cyo kuba babona ibijyanye na sexe ari uko babibonye bujura cyangwa babyibye. Mu gihe muri Isilamu byemewe yuko umugabo yagira abagore barenze umwe kandi akabana nabo mu buryo bwemewe n'amategeko atari ukwihishahisha. Ubwo iki kintu mwebwe mubona kitarimo kutudiaboliza. Kirimo kutudiaboliza. Ni ukuvuga ngo turisanga hari abagore barimo gutega abagabo igitsina, kubera ko abagabo
byitwa ko bafite ingo ariko umugore umwe nta muhagije bikarangira ari abagore barimo kumutega igitsina hanze hanyuma bagahita bakora ibishoboka byose se bakamubyaraho cyangwa se batanamubyaraho nyine bagakora ku buryo babasha kugira icyo bamubonaho nk'icy'umugore wese akenera ku mugabo kubera ko nta kundi byagenda ariko ibyo bintu mu by'ukuri amategeko akaba atabyemera tuzasaba rero leta duhere ku nteko ishinga amategeko gufasha abantu bari muri gakondo nyarwanda n'abayisilamu birumvikana usibye ko ibyabo byo birisobanura bafite n'igitabo kibibashyigikiramo nyine bakabasha kubyumvikanisha nubwo nabo byumvikanye vuba ariko turasaba tuzabisaba yuko habaho kuri reforming icyo kintu kijyanye n'umugabo umwe ku mugore umwe imyizerere abanyafrika bakwiriye kuba bagirana iyihe nyuma yo gusoma korowani na bibiliya na veda n'ibindi ntazi no gusoma bibiliya ntagatifu na bibiliya yera abanyafrika mu by'ukuri bemera iki bizera iki tubona ko mu isezerano rya kera umugabo yabaga afite abagore barenze umwe ariko se kubera iki tuza mu isezerano rishya bakatubwira ngo Yosefu umugabo wa Mariya uriya wareraga Yesu ngo yari afite abandi bana abo bandi bana ntibavukaga ku bandi bagore kandi na Bibiliya irimo kuvuga ku rugendo rwa Mariya na Yosefu baravuga ngo Mariya yari yarasabwe n'umugabo ntabwo bavuga ko yari yarasabwe n'umusore niba abafite za Bibiliya muze kujya aho hantu mu ndebere ako kantu kuki bavuga ngo Mariya yari yarasabwe n'umugabo kuki batavuga ko yari yarasabwe n'umusore si uko mu by'ukuri Yosefu yari umugabo wari usanga undi mugore cyangwa abandi bagore ibintu byaje kuba basikule nyuma wenda ibintu byo kuvuga ngo umugabo umwe ku mugore umwe byaje gushimangirwa cyane na Pawulo avuga ku bijyanye n'abepiskopi wenda yumvaga umwepiskopi agomba kuba umugabo w'umugore umwe kugira ngo yoroshye inshingano ariko twaje kubona ko nyuma haje kuboneka n'abepiskopi batagira n'umugore n'umwe bivuze ngo abo bepiskopi bari kurongora bakaba batarabarongoye bakagombye kuba barongorwa n'abagabo bafite abandi bagore njye niko mbyumva nawe igitekerezo cyawe ufite kuri iyi ngingo wagishyira muri komantere twahereye mu muryango kuko niho umuryango niho isi yubakirwa buriya iyo tuvuze ngo abanyafurika bakwiriye kuba bizera iki ikintu kijyanye no gushaka abagore benshi tubona ko gihari mu banyafurika kuva kera ntabwo umunyafurika umugabo w'umunyafurika ntabwo yagenerwaga ngo uragira umugore umwe cyangwa se ngo uragira babiri yagiraga abagore akurikije ubushobozi bwe n'ubutunzi bwe wenda ugarutse muri iki gihe wambwira uti se ko ubushobozi ntabuhari nyine kuko mwabwambuwe ariko burya mubwishubije wabona ukuntu gushaka umugore umwe mukabyarana abana bane ejo nejo bundi mugatandukana b'abana bane bakajyana na nyina nawe ukajya kwangara kuko abagabo benshi barimo barangara vuba muri ino minsi aho kugira ngo bigende gutyo washaka abagore babiri umuri mugore akabyara abana babiri abo bana babiri bakabona bakagira se kuruta yuko ushaka umugore umwe ukabyarana abana batanu ukabyarana n'abandi batanu hanze niba wikundira abana ko hari abagabo bakunda abana uvuga ati njye nikundira abana uko byagenda kose njyewe uyu mugore kumubyaza abana icumi ntabwo birimo gushoboka babiri ndababyara kwa kanaka n'ababiri mbabyare kwa kanaka hanyuma ngaruke mbashyire kuri bane bari mu rugo mbe ngize abana umunani kuko hari abana babiri barimo gusufurira hanze ejo zizaba marine cyangwa se ejo zizaba iki kandi yakagombye gushaka abagore abo bagore uko ari batatu bose akabashaka buri wese akabyara abana babiri cyangwa batatu buri mugore akamenya abana be isoko yo muri gusoma bibiliya akaba ariyo yivugira muri Yesaya sinibuka neza igice kivugamo ukuntu abagore bazasanga umugabo umwe bakamusaba kubabera umugabo abagore bazasanga umugabo umwe bamusabe kubabera umugabo ngo ni barindwi bazajyayo
barindwi ngo bazasanga umugabo umwe umbwire bati tubabarire twebwe tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu twe n'abana bacu ariko twitirirwa izina ryawe kuki ubwo buhanuzi ariko mudashaka ko busohora ubu buhanuzi kuki mu bubangamira no kubera iki ubwo nyine ni imyezerere turi ku myizerere abanyafurika bakwiriye kuba bagira muve muri ibyo ngibyo babeshyesha cyane cyane abangaba b'abakristo abayisilamu bara nta kibazo njyangirana nabo kinini cyazo kinini nkigirana n'abakristo baratubeshya baratujijisha bakatubwira umugabo umwe ku mugore umwe ariko ntabwo waba ari abagabo bahindukira bakagira uruhande guteza abagore bibana bindushye amarira iyo ni imivumo rero mwa murimo gukurura mu by'ukuri kurahagararuka twemeza ko ufite umugore umwe ariko ukaba ufite abandi bagore ufatirana mu ntege nke zabo ukabakorera ibya mfurano wamufasha ukamugira umugore nawe ko byamubera ukabagira ari babiri n'abagore barokorekazi ndababwira namwe mugomba kubyemera mukamenya yuko umugabo wawe niba afite undi mugore urumva ahubwo mugomba gufatanyiriza hamwe ukuntu mugomba kubungabunga amagara yabo bagabo ko ibingibi niba mbivuga nago ntimuzajya mugira ngo ni ugushaka gukuza ikiganiro no ahubwo kuba ubuharike bwaraciwe biri mu mpamvu nyamukuru zituma abagabo baba bake ku isi kuko umugabo abayeho nabi umugabo abaho yarahambiriwe ku mugore umwe wa mugore umwe ntamuhaze mu byifuzo bye bikarangira umugabo ubuzima bwe buri kujya mu kaga njye hano ndimo ndavugira abagabo isubwo ufugize ikihe njye rero narumiwe nturabura abahurudutsa njye ndi bugusa hano rero twagiye twigiriye mu kinyarwanda cy'iwacu nono ku mashyiga abana bakwiriye kuba barerwa gute bakwiriye kuba bigishwa gute njyewe ntabwo sinzi wenda ibintu mvuga bihwana n'imyaka ngezemo wenda uwari kubimbwira mfite 20 ntibyari gukunda ariko reka mbabwire iki kintu mutekereza mute ibintu bijyanye no kuba umugore yagaruka mu gikari akita ku muryango kuruta kubona umugore yataye uruhinja muri ngo congé de maternité mujya mwumva impaka ziza ngo ababyeyi ngo nago bari guhabwa ikiruhuko gihagije bagihabwa nabwo abandi bakaza bakavuga bati icyo kiruhuko kije kubicaza burundu ntabwo bizavamo ubundi twabigenje gutya twavuze ngo umugore kugira ngo atangire kujya muri business zo hanze agomba kuba nibura ari hejuru y'imyaka 32 ukabivuga gutya yarashoje kubyara afite wenda tuvuge niba yarateganyije kubyara abana batatu umwana we muto afite imyaka 2 cyangwa 3 cyangwa 5 okay ntago abantu bose basetting ubuzima bwabo mu buryo bungana mu buryo bumeze kimwe ariko reka tuvuge iki ngiki reka tuvuge ko umukobwa ashatse ku myaka 21 nk'uko leta ibyemera 22 akabyara umwana wa mbere agashyiramo kuboneza urubyaro ariko nabonye abantu abazi ubwenge babikorera rimwe ubonye ukuntu uri hano arimo kuba byara vuba abazi ubwenge babikorera rimwe icyarimwe bakajya mu kuruharo rwo kurera abana uhindurira umwe pamperise ucome ku ndi bibero undi umwonsa undi umwoza undi umusiga ukabazamurira rimwe bigize imana baza ari impanga ariko iyo bataje ari impanga ukora ibishoboka byose pupupu umwana yakuzuza amezi 8 ukabufite indi y'3 gutyo gutyo kuko niba warateganyije kubyara abana 3 ugahita ubabyara no mu myaka 3 ubundi nibyo byiza imyaka 3 cyane imyaka 3 ukaba ubyaye 3 rihana ariko umanya ari gusiganwa na menopause oya hari n'ubu udasiganwa na menopause ahubwo ari ukugira ngo niba agomba gufata uburyo bwo kuboneza urubyaro azabufatire rimwe kuko buriya nanabagiriye inama ikintu cyo kubyara ugashyiramo pose y'imyaka 5-10 nago kiri fair nyuma y'imyaka 5 rego umaze kwibagirwa kubindi ku mwana wowe umaze no kwibagirwa ibyo gutangiye umaze no kumva isi ryoshye
hari n'igihe genda akubitamo ibyo iyo miti ifasha kuboneza urubyaro gahita urubura burundu warubize abantu urabona babyara rimwe bagahita barekera atarabuze umugabo ahubwo yarabuze urubyaro burundu bikanga byara umwana wawe abakobwa mu nyumva mu nkurikije abahungu mu nyumva mukeneye kuzashaka genda utere izo nda zawe eshatu nurangiza umugore afate pose y'imyaka 4-5 yo kubarera babanze bamenye kuvuga kuko buriya ikintu cyo gusiga umwana utaramenya kuvuga ngo ugiye gushaka akazi ndacyanga shaho nyina bibi ariko umwana utari bubashe kuvuga ngo kana kanya imyamata umwana utari bubashe kuvuga ko bamuhaye amata bayavanzemo amazi umwana utari bubashe kukubwira yuko bamukubise oya nimukajya mupfa gusiga urubyaro rwanyu Birabintu nabyo biri muri agenda nini ibintu byo kubuza ababyeyi kurera abana babo biri muri agenda nini imbaraga z'umwijima zifite zo kuyobora isi bayobora isi bizeye neza ko nta bazaba challenging bahari kuko nta bana bafite urukundo nta bana bafite ibyo bintu abana mu barere kuba umugore agomba gusigara ku rugo agasigara rera abana jyewe nemera ko ari byo byiza cyane papa niba ukiri mutoya stragolinga kabisa ubwo bishoboka byose uhahira umuryango wawe sibyo cameraman wanjye anafite imyaka 26 reka afite umugore n'umwana kuri 26 ye ndayuzuza 40 ariko wanyu uburyo yihiringa n'inshuro nyinshi mba namubuze nicyo kibitera aba yaciye yagiye guhiga kugira ngo umugore we n'umwana we babeho batabura hanyuma ariko ni ukuvuga ngo njyewe inama ngira abagore b'abanyafurika mu bijyanye n'imyemerere nyine kuko ibijyanye n'imyemerere buriya bishyigikirwa n'imirimo dukora buri munsi icyo gihe uwo mugore ari mu rugo atarimo kujya ku kazi umushakira ibitabo bimwigisha spiritualité africaine hari icyo nshaka gushaka cyanditswe n'uwitwa amamazama umugore w'umunyafurika kazi yitwara mu muryango uko yubaha famille large uko abana nayo uko arera abana abigisha ubunyafurika byose akagenda bimenya akamenya byinshi ku bijyanye n'uburyo Afurika yabohorwa nuko nkuko tuzibohora nakunda nawe ibyo kuvuga ngo ufite umugore aracyari muto nawe uri muto urimo kujya guhiga hanyuma inda akayiranwa kwa pasiteri akajya kwiriranwa uruhinja ikanyarira akajya kwiriranwa uruhinja muri za rozari ntazi rozari bavuga amasaha n'amasaha ibyo bintu nibyo biri gusinziriza ubwenge bw'abantu icyo gihe cyose umugore ari kukiriri abikiriye umwana afite ibyo arimo gukorera umwana arangije kumumesera agomba kuba afite ibintu by'ibiganiro akurikira bijyanye no gukritiva ubwenge no nibijyanye na development personnel akabyiga akiga ibijyanye na economy akiga ibijyanye na management y'ibintu bitandukanye ku buryo igihe kizagera kuko buri umugabo yanamaze kubona ko nta muntu ukora imyaka irenze 20 yes buriya mu myaka 20 ugomba gukusanya ibizagutunga ahubwo nyuma y'imyaka 20 abenshi barabironka bakabisesagura abandi ntibabironka ngo babisesagure ubwo nta nibyo baronka ugasanga yitwa ngo arakora ariko nta kintu yinjiza zigifatika wamusaba ukamubaza ngo kuko umaze imyaka 10 ukora ukora iki ufite iki ugasanga ntacyo mureke kwamburwa byinshi ibindi bakajyana mu maturo nyine ibindi ugasanga barajyana muri ruwaziri zitandukanye ubundi bakajya kwishimisha ubundi Abanyafurika bakwiriye kwiga ikintu kijyanye no gusevinga kuzigama kwiga cyane cyane ibintu bijyanye ni spiritualité africaine bakayimetriza kabisa ku buryo
azamara gucutsa abana ari umugerier ari umurwanyi ukaze kwa urasanga urareba ugasanga tugwije abagerier b'idini gusa ariko ntago tugwije abagerier bakurwanirira iyi Afrika yacu irimo kugenda irimburwa gake gake ubwo navuze ku bagore ariko muri spiritualité ni winjiramo neza nono kugira ngo tuzabashe gushyigikira spiritualité africaine uriya mugore agomba kuba ari tayari kwigisha umwana we cyangwa se kwigisha abana be ibijyanye n'ubu buzima turimo n'icyabudushyizemo twamenyereye rero ko imyemerere ngo abantu bigishwa amasengesho no kuyafata mu mutwe abantu bakigishwa gusoma bibiliya neza no kumenya kuyisesengura aho ngaho ntago ariho umunyafurika kazi akwiriye kuba umunyafurika n'umunyafurika kazi bakwiriye kuba bari muri gahunda yo kumenya ukuntu barimo kurera umwana wabo bamwereka ibyadushegeshe umwana akigishwa hakiri kare ibintu by'ubucakara n'uburyo byakozwe n'uburyo ijyanwa ry'abacakara ryakozwe umwana akigishwa uburyo habayeho ubukoloni umwana akigishwa uburyo abami bacu bagiye bicwa bicwa amanzaganya umwana akabyigishwa ari mutoya twebwe impamvu bitagira impact ifatika twabimenye dutinze nacyagiye twiga amateka muri primaire baratubwiraga ngo nuko musinga ngo acirwe imoba point entre aciwe kubera iki ni gute umuntu aza akagusanga mu butaka bwawe akumva agomba kubugucamo donc kandi ngo nuko bangu bwenge bwa bwahitaga bufungira aho ngaho wagira ngo sari umuntu wajyaga kubaza mwarimu ngo musinga acirwe imoba ngo amubaze ngo kubera iki hapi naho ngaho nyine nta kurenga aho ngaho mwarimu se yabagabizi mwarimu yabagabizi wenda cyangwa yabagatanabizi aba bantu bagiye batugerera inyigisho zo kukayiko tugomba kubanza guhangana nabo inyigisho zo kukayiko tukazishyira ku ruhande tukavuga ngo noneho aho bigeze onana ase enough is enough nidukomeza kuvuga ngo turareka abana bacu babigishe guhambura igitagangurirwa no guhambura ijeri no kureba urwungano ngogozi rw'inkoko ntabwo bizavamo spiritualité africaine tugomba gukora ku buryo ibijyanye n'imyizerere y'abanyafurika bijyana n'ubuzima babamo bijyana n'iki n'ubuzima babamo n'ubuzima babaye wenda hano nanone nakosora akantu gatoya kumwe ururimi ruba rwanyereye naravuze ngo kugana imana umuvandimwe Didier Yves arankosora ntabwo abanyafurika bagana imana kuko abanyafurika ntabwo baba kure y'imana babana imana iba muri bo abanyafurika ni bene imana ntabwo inyigisho ntabwo zino nyigisho twiga gutya ari ukugana imana ahubwo ni ukugerageza kubyutsa n'ubumana buturimo ubumana buri muri twe nk'abantu imana yaremye mbere y'abandi ariko uyu munsi akaba ari twe turimo kubabara kurusha abandi dufite rero event nongeranye bibutse tariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi uyu mwaka tuzahurira mu karere ka Gasabo aho tuzasaba tukahahabwa tuzahurira tubabwire ibijyanye ibingibi nibyo tuzababwira ni karibu ugomba kuzaba uhari bijyanye n'ukuntu abanyafurika dukwiriye kuba twemera n'iyihe myemerere idukwiye ubundi nk'abanyafurika hano rero nari mvuze nyine ku kintu kukumenya amateka nyakuri y'abanyafurika n'icyatumye bamburwa ubutware tubibwizanyemo ukuri hanyuma imirimo mibi imigenzereze mibi imikorere mibi imigirire mibi inzangano bishobora kuba byaragejeje ku banyafurika gucinyizwa no kuba
abantu baciye bugufi kurusha abandi bose ku isi twigishe abadukomokaho kuzayisezerera burundu bihereye mu rubyiruko rutoya abana bato kuko hano iyo utaramenya aho wasitariye iyo utaramenya aho umubyeyi wawe yasitariye nawe iryo buyu uzagenda urusitare hari abantu bazi ko kugira ngo ubashe kudomina kugira ngo ubashe kurenya muzana byumva ngo divise pour régner bazi nyine babwiwe yuko kugira ngo abashe kurenya cyangwa se kuganza ubundi bavuga uyo umuntu aganje cyangwa se ari dominant nyine ari dominant pour être dominant il faut écraser niko abantu babyumva ariko se niko bimeze se abanyaburayi mwebwe muba muri diaspora ubwo ndongeye mbagarutseho muze kudusobanura mutubwire muri commentaire zanyu abategetsi bategeka iyo ngiyi iwanyu bakenera kubanza gukanda abaturage kugira ngo babakunde banabemere cyangwa bigende gute ntago ariko mbikeka urubyiruko rw'abana bakiri bato rero bakwiriye kwigishwa yuko ushobora kuyoboza abantu ubugwa neza n'umutima mwiza n'urukundo n'amahoro kandi nabwo ukabayobora ukabayoboresha yuko bagukunda kurusha kubayoboresha yuko bakwanga abana bagutinya bakwanga ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo ni imirongo migari y'uburyo abanyafurika bakwiriye kugaruka ku kwemera kwabo